Ese mama n'umwuga kugira ngo musire izo mbaraga azimuraze gute? Imbaraga simuraze neza. Bivuze ko ari umugabane wamuhaye. Nasi harapfira gushira. Harapfira gushira. Ntibapfuye ntabwo bagasigara basigaka kabiganura. Ubwo birasigaye. Uyu mwana wawe kubyarira n'abuzukuru. Mugende na Zayisi. Bafatira umusore bamubona mumufashe. Abakozi b'ubukungu mukomezanye mumujyane ku bitaro, mukomezanye mugeze kwa muganga. Nk'uko twaganiriye mu kiganiro giheruka ni kumwe na muganga, kuri uno munsi naramubajije ati ndashaka kubona umukurambere, ndashaka kureba uwakuraze, ndashaka kureba uwugukoreramo. Kuri uno munsi twongeye twagarutse, muganga asigaye hafi y'abagabo mutagatike kabati gukira gutya namvuye. Mama naho muraho neza? Murakomeye? Girinka nayimaye gira abana meze neza. Igeni twayisiyaka nyirazuba wa Madarina. Naje hano bwashize asanga umuhungu aramaze ati hazamara ukanyereka abaturutse cyangwa abamusize zino imbaraga na zino mpano mfite. Niyo mpamvu uno munsi yakuzana no ku gicumbi. Nziza cyane uruhande burambuye. Tugatuma mu mateka kera imbaraga zo kuvura nizo gukora gutya, kuvura abantu bahemukiye abandi, kuvura abantu barwaye, kuvura abantu bafite ibibazo bitandukanye, baba mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda. Izi mpano niyo bazikuraga niyo kutujya ku munsi mpano zacu. Impano twayikoza ku bakurambere bacu ba kera natwe bakatwereka ibyo bakoreshaga. Ibi nanjye nkiri mutoya nabibona ubu nawe wari ukoresha utazabona ibikoresho ariko nabibona. ndabona utubindi, ndabona ibyatsi gakondo, ndabona ibintu bigiye bitandukanye. Ibi nawe wakuze ubisanga? Harimo n'icyo nzi aho tubwire byose nuko umuhungu nawe muri ibi ngibi ngibi sindabizi. Uyu ni umweyura weyura ibi byose. Uyu ni umweyura mbarashaje. Uyu ni umweyura weyura ibi byose byabayeho ahantu hose. Ni ukuvuga ngo ibi byose tugomba kubyeyuza uyu mweyura. Gutya umuntu wese ufite ibibazo ndumva cyane gukora. Mama utusimbizi hari abantu gakondo ziba gakondo yemera. Gakondo yabaga hari kubona sinayikeye bukata. Ntabwo ari cyo ngiye mu zabukuru nyamara. Ese mama n'umwuga kugira ngo musire izo mbaraga azimuraze gute? Imbaraga simuraze neza. Bivuze ko ari umugabane wamuhaye. Nasi harapfira gushira. Harapfira gushira. Ntibapfuye ntabwo bagasigara basigaka kabiganura. Ubwo birasigaye. Uyu mwana wawe kubyarira n'abuzukuru. Masa hajya wakwita genda biza ariko ngira muri vuga rudakubana. Mama nisaze niyo mpamvu rero barimo gusubiza nyine ahisaze. Namwe murabona ati nuko abafite imbaraga yampaye imwe n'imwe yarayinyeretse kuko niyo yajya kuyihamura. Ariko ubu imbaraga zose yakoreshaga kuri basogokuru na basogokuruza yarazimpaye. Niyo mpamvu ufite ubushobozi bwo kuvura abantu bose aho baba bari hose. Ajya kubigusigira ni iki yakubwiye? Yarambwiye ngo nzirinde kumena ibanga ry'imiti nkoresha kuko nindimena imbaraga zose zahita zigenda. Mama twamubwiye kunamubwiye ubundi baganiriye babiri. none ubu uzakora gusaza kwawe umurage uzaga abana bawe cyangwa ugakora izakomeza ikagenda mu muryango
ninde zabo mfite umwana ujya kumpamurira imiti hirya no hino, ubu nugira ngo maze amenye imiti buri muti wose icyo ukora. Ubu nanjye nshagira ngo namara kuyimenya yose nzamuha imbaraga zagakoresha zimurimo nk'uko bazimpaye. Ubwo nimbara nanjye gucika intege nzahita murasanga imbaraga zanjye kugira ngo ajye akora umwuga wacu nawo mu buzima.